nanjye nzaba umugabo. Twongere tubahe ikaze kuri Trust Wallet Studio. Nitwa Shalomon yo Muvunyi nk'ibisanzwe. Mwamaze kumenyera yuko kuri Trust Wallet Studio ariho hantu honyine ushobora gusanga amahirwe utasanga ahandi y'uburyo ushobora kwapplyinga amascholarship hanze maze ugahabwa amahirwe yo kwiga, ndetse tukagufasha ku buntu unyuze ku rubuga rwacu rwa WhatsApp kuri ya nimero mwese mufite 0785155686. yewe waca no kuri email yacu twalletstudio@gmail.com tukabakirana ikaze. Uyu munsi twageze muri Turukiya Scholarship Bursary, ni mu mwaka w'ibihumbi 2021. Kamanze babwire ngo umwaka mushya muhire. Niba wamaze gusoma nkuko nanjye ndimo gusoma, wasomye yuko iyi application tugiye kubereka izatangira tariki 10 z'ukwezi kwa mbere ikarangira tariki 20 z'ukwezi kwa kabiri 2021. Iyi scholarship yo muri Turukiya irihariye, itandukanye niyo twabahaye mu mezi yabanje. Muribuka ko muri Turukiya mu mezi yabanje twabahaye KOC University Full Scholarship. Turashimira abantu bose baprayinze basaga 47,000. Tubifurije amahirwe. Kuri iyi rero, uretse ko bazaguha full scholarship irimo amafaranga ya buri kwezi, tuition fees ndetse na accommodation, bakagushakira na health insurance cyangwa se ubwishingizi mu kwivuza, hari n'amahirwe bitewe na university wahisemo yuko ushobora kuba waba academic performance bakajya baguhemba. Ibyo nabyo birashoboka cyane. Programme zihari nazo ushobora kuba uri kubisoma nkuko nanjye ndimo kubikubwira. Application iri open kuri undergraduate na postgraduate, cyangwa se bachelor degree ndetse na masters, cyangwa se icyiciro cya mbere n'icya kabiri bya kaminuza ndetse n'icyiciro cya gatatu cya kaminuza. Uburyo ushobora kwapplyinga, ushobora gukanda hano handitse ngo how to apply. Link nayishyize hasi, nizere ko turimo kugendana. Nitumara gukanda hano handitse ngo how to apply, bari buze kukubwira yuko application ikorwa n'umuntu ku cye giti anyuze kuri runo rubuga rwacu ari rwo napininze hasi, cyangwa se ugaca kuri www.turkibasari.gov.tr. Hari amabwiriza makeya mbere yuko twapplyinga. Ibwirizwa rya mbere nuko umuntu agomba gusoma amategeko n'amabwiriza mbere yuko atangira kwapplyinga. Nyuma ukaba usabwa gushyiraho dokima zose zikenewe. Umuntu wamaze gukora application azajya ahabwa email imweremeza aho amaze kugeza systeme ye, cyangwa se aho amaze kugera. Noneho ikindi cy'ingenzi cyane nuko iyi application ari free, nukuvuga ngo nta mafaranga yo kwapplyinga asabwa. Ni nayo mpamvu Turkey Scholarship Bursary ibagira inama yo kudakoresha aba agents bashobora kuba babaka amafaranga. Nawe urimo kubisoma, na niyo mpamvu Trust Wallet Studio yabonye ari ngombwa yuko ijya ibereka aya mahirwe yose maze ikabafasha ku buntu ukabana natwe. Niba utarakora subscribe, uyu ni wo mwanya wawe kugira ngo aya mahirwe ntazongere kugucika na rimwe. Mu bintu bikenewe hakenewe indangamuntu yawe cyangwa se national identification document, cyangwa ukaba ufite passport iri valide, kimwe muri ibyo. Ikindi gikenewe nuko hagomba kuba harimo ifoto yawe ya vuba, ifoto y'igice mbese nyine iri portrait. Ikindi national exam score, nukuvuga ngo ni amanota y'ikizamini cya leta mu gihugu cyawe. Ukaba ufite kandi diplome, cyangwa se igihe utarabona diplome ukaba ufite temporary certificate of graduation, cyangwa se ikindi cyemezo kigaragaza yuko warangije. Ishobora kuba ari result slip, cyangwa se ikindi. Ugomba kuba ufite academic transcript cyangwa se amabirete, cyangwa se izindi transcript z'imyaka wize mbere. Ikindi, amaniversity amwe namwe ushaka kwapplyingamo haba ubwo basaba ibizamini bya international exam score. Ishobora kuba ari GRE, GMAT, DLF, YDS, YOS cyangwa se ibindi. Gusa si amaniversity yose, ni make bitewe n'ibyo ushaka kwiga, kandi hari nabo bari buze gusaba language test score bitewe n'uri ushaka kwigamo. Research proposal ni ingenzi ku bantu bose bashaka kwiga PhD bonyine
kuko research proposal ntabwo isabwa ku bantu bashaka graduation ndetse abantu bashaka graduation muri bachelor degree ndetse na masters ntabwo bisabwa. Ubu rero dushaka twakwa applying, nizere ko mwese muri ready. Nyuma rero wagiye ubona ahantu twakanze kuri how to apply, wahakanze nawe. Ubu turi kumwe, twageze noneho hano hantu handitse ngo apply now, niho nawe urahita ukanda kugira ngo tujyane. Twagiye hakande nawe tugende. Ukimara kwakanda biri buze guhita bifunguka, nawe wabibonye ko byafungutse. Nyuma rero bari buze kwereka aho gushyira email yawe ndetse na password. Gusa nta konti dufite muri Turukiya, muri iyi Turukiya Scholarship Bursary. Icyo turi bukore turakora register. Urakanda aha hantu handitse ngo register kugira ngo dukomeze. Numara gukanda handitse register, hari buze gufunguka iyi tableau kugira ngo tuyuzuze, biduha amahirwe yo gukomeza gukora ibindi byose dusabwa. Amazina, reka tuze gukoresha amazina yanjye bwite musanzwe muzi. Nitwa Shahom. Nyuma izina ryanjye ryamo hagati ntaryo mfite, ariko mfite izina rya Sanem niyo Muvunyi. Nawe ushobora gukoresha iryawe, niryo uri buze kwandika aha. Nyuma bari buze kukubaza gender, hitamo gender yawe cyangwa se igitsina cyawe. Nge ndi umuhungu, nahisemo male. Ushiramo igihe wavukiye. Ngewe igihe navukiye nshobore kuba narakibagiwe, gusa kamfe gushyiramo nibura yuko navutse muri 99 nko mu kwa 8 nka tariki 5. Ntago mbizi, kubera yuko mu bintu bigomba kugenderwaho nuko umuntu ugomba ku applying agomba kuba atarengeje imyaka 21 kuri bachelor degree. Mugashire mu mutwe, ugomba kuba utarengeje imyaka 21 kuri bachelor degree. Nationality yanjye ni mu Rwanda. Niba uri mu Burundi ushyiramo Burundi, biri buze kwemera rwose. Katubigerageze nabyo turebe. Burundi, urabona ko n'u Burundi buhari. Ubwo rero uri buze guhitamo igihugu cyawe aho uri hose, biri buze kwemera. Nyuma uri buze guhita gushyiramo email yawe. Noneho email yawe numara kuyandika ahangaha uyandike neza. Nyuma ya email yawe wongera uyandika ahangaha bwa kabiri. Nyuma uri buze guhitamo password ushaka. Ku cyawe giti password ushaka. Nanjye kampitemo iyo nshaka, nawe uri buze gukoresha password ushaka. Noneho ya password wongera uyandike hano bwa kabiri. Ikitonderwa, ntago ari password usanzwe ukoresha kuri email yawe. Just ni password ukoresha ugiye kujya ukoresha kuri iyi application. Nyuma wemeze ahangaha bari buze kukubwira ushyiremo ikibazo cyawe kibanga, secret question. Urugero rwanjye kanshiremo nk'ikibazo cyanjye kibanga, who I am. Igisubizo rero nabwo urashyiramo igisubizo kigomba kuzajya gisubiza cya kibazo washyizemo. Mu gihe hari nk'umuntu wahakinze iyi konti yawe yo kuri iyi scholarship, bazajya bakubaza cya kibazo washyizemo kibanga, ushyiremo cya gisubizo washyizemo kibanga. Kuri nge rero wenda kancireho yuko ikibazo cyanjye kibanga ari who I am. Noneho igisubizo cyanjye nzajya nshiramo wenda yuko igisubizo ari bottle, icupa. Nyuma ukande ko utari robo. Nikamara kwemera ukande hano I approve. Nurangiza ukande kuri save. Aha. Nurangiza ukande kuri save. Urabona barahita bakwereka attention. Ese amazina yawe naya? Izina ryanjye Shahom, surname niyo Muvunyi, nationality n'u Rwanda. Please make sure that your name and surname are correct to be used in formal processing. Wemeze niba aya mazina yawe kuko ariyo, nawe ushyiremo amazina yawe. Ira attention numara kubona yuko wabyanditse neza, ukande I approve. Nurangiza ubona ubukora kuri save. Niba hari ikosa ririmo uzakanda kuri edit. Ngewe nta kosa ririmo, turakomeza kuri save.
nyuma rero bari buze guhita bagera aha hantu bahita banyandikira ngo Dear Shalom niyo muvunyi mu mazina yanjye ndetse n'icyubahiro yuko registration yanjye yemeye, ahubwo yuko ngomba kujya kuri email yanjye nkabyaprovinga bitarenze amasaha 48. Icyo ndi bukore nuko ndi wite nirukankira kuri email yanjye nkareba yuko hariho message. Nawe rero abari kuhita ubigenza maze ujye kuri email yawe umaze kubikora. Urabona yuko nahise mfungura ya email yanjye ngasanga hariho message Turukiya Scholarship. Urabona hariho n'akamenyetso ko ari new. Urahita uyikandaho, nurangiza ukande kuri iyi link ube urabyemeje. Nizere ko turi kumwe. Nurangiza ukanda aha hantu haretse ngo Ana Safia. Ubwo tugiye gushyiramo email twakoresheje kugira ngo dukomeze kuri application. Ahangaha ushyiramo email yawe ya email wakoresheje. Nyuma yo gushyiramo ya email wakoresheje ushyiramo ya password yawe. Nyuma ugakora login. Nizere ko turi kumwe. Nyuma rero yo gukora login urahita ubona yuko aha hejuru haje amazina yanjye na registration number yanjye bwite. Ahangaha hakaza igihe navukiye n'ibindi bintu byose. Icyo dusabwa ni kimwe. Aha hantu hambere turi buze gukora edit kuri information. Edit ya mbere turi buze gukora. Icya mbere turi buze guhindura ifoto, ushireho ifoto yawe. Urakanda ahangaha ku ifoto, nurangiza uje kuri choose, uhitemo ya foto bakubwiye. Ntubyibagirwe. Twatangiye gukora application. Nyuma uri buze gushyiramo agafoto bitewe nuko ugashaka ko kagomba kuba kangana. Numara kukemeza agafoto ushaka ukande kuri OK. Nizere ko turi kumwe nawe urimo kubireba. Ako kanya urahita ubona yuko ahangaha hari buze guhita hahinduka ifoto yanjye. Ahangaha barambaza igihugu navukiyemo, ubanze ugishyiremo. Wafukiye hehe? Ni mu Rwanda. Marital status, niba warashatse urashyiraho mariye, niba utarashatse ushireho single, kandi niba warabaye divorced ushire kuri divorced. Kuri ngewe kambe nshizemo ko ndi single. Noneho umujyi wavukiyemo kuko nahisemo mu Rwanda, urahita ubona yuko banyeretse ngo West, bakanyereka n'uturere turimo Karongi, Ngororero, Nyabihu, Nyamasheke n'ibindi. Ukazana ugakomeza n'ahandi Nyamagabe, Nyaruguru, bakajya muri Eastern, Bugesera, Gatsibo, Kirehe, Rwamagana, bakakwereka Kigali, Gasabo, Kicukiro, Nyarugenge, muri Nord bakakwereka Burera, Gakenke, Gicumbi, Musanze, Rulindo. Nawe uri buze guhitamo aho ushaka bitewe naho wowe wavukiye. Ku cyanjye giti kambe mpisemo Musanze yoroshye. Noneho nyuma ahangaha bari buze kukubaza type of identification ufite. Urabona barakubaza ngo indangamuntu cyangwa pasiporo. Urahitamo wowe icyo ufite. Niba ufite irangamuntu urashyiramo irangamuntu yawe ahangaha. Nyuma hano ushyiremo nimero z'irangamuntu yawe. Numara kuzishyiramo ujye ahangaha kuri aka kantu kameze gutya ko kwatacinga, usabwe guhita ushyiramo ya foto y'irangamuntu yawe. Nizere ko turimo kugendana, nawe uhite ubikora nk'uko urimo kubona ndi kubigenza. N'urugero mfuye kwifatira ifoto nshaka, ubwo uraba ushyizeho irangamuntu yawe, nurangiza ukanda ahantu handitse ngo save. Numara gukora save urabona yuko aha hantu hejuru ibi bintu byanjye bibaye tick byemewe. Noneho urajya ku ka kabiri kuri family information. Family information barakubaza izina rya mama wawe, ushyiremo izina rya mama wawe.
nurangiza ushyiremo izina rya papa wawe hasi. Numara gushyiramo izina rya papa wawe, umubare w'abana muvukana, kanshyiremo wenda ko tuvukana n'abana 3. Noneho bakubaze is your mother alive, niba mama wawe agihari cyangwa se yarapfuye. Niba agihari ushyireho yego, niba yarapfuye ushyireho oya, bitewe nuko ubishaka. Noneho na papa wawe niba yarapfuye ushyireho yego cyangwa oya, uhitemo icyo wowe ushaka. Nurangiza barakubaza ngo mama wawe arakora cyangwa se papa wawe arakora. Niba akora urashyiramo v, niba adakora urabyihorera. Noneho bakubaze ngo mbese mwinjiza ngahe ugereranyije amadolari. Mwinjiza hagati y'amadolari 50 kugera ku madolari 100 ku kwezi, cyangwa ari munsi y'amadolari 50. Ku bantu bashaka scholarship, ibyiza nuko mwashyiramo yuko mwinjiza amafaranga ari munsi y'amadolari 50, bikongerera amahirwe. Nakabanga nabibiye. Nurangiza ukande kuri save. Nabyo urabona yuko family information ziraba zirangiye. Tuza gukomeza kuri contact information. Nizere yuko mwese turi kumwe. Igihugu kiracyari cya kindi n'u Rwanda, gusa ushobora gushyiramo nawe ikindi gihugu cyawe, Uburundi ndetse n'ahandi. Nyuma umujyi bari buze kukubaza nanone Karongi, Ngororero, Nyamasheke, Rutsiro, Gisagara, Huye, Kamonyi, Muhanga, byose wowe ushake wa mujyi wawe wari wahisemo, urangize ushyireho post code zimusanze nzizi mu mutwe kubera ko nahabaye igihe kirekire ni 4307. Niba rero utazi post code zimusanze cyangwa se utazi post code ziwanyu, nk'urugero nk'abatuye Gasabo, ujya muri Google ukandika ngo post code Gasabo Kigali, zihita ziza rwose ntugire ikibazo. Nyuma bari buze guhita bakubaza aha kabiri nimero za telefone zo mu rugo. Nurangiza ushyiremo n'izindi nimero za telefone bagushakiraho. Nurangiza ushyiremo street, umurenge wawe. Ushobora gushyiramo umurenge ushaka, ushobora gushyiramo Nyange. Ku bantu babaye mu Kinigi, ushobora gushyiramo mu Kinigi, ugashyiramo Muhoza, uko wowe ubishaka bitewe n'umurenge wawe nyawo. Nyuma ugashyiramo building house. Twebwe hanini ntabyo tugira, ubu rero ahangaha ushaka ugenda ushyiramo 02 cyangwa se ugashyiramo NA. Nyuma warangiza bakakubaza ngo aha hantu habaye igihe kingana iki, wahabaye amezi cyangwa n'imyaka. Niba warahabaye amezi urakanda kuri month, niba warahabaye imyaka urakanda kuri years, bitewe nuko wowe ubishaka. Noneho bakubaze urubuga nkoranyambaga ukunda gukoresha. Niba ukunda gukoresha Facebook urakanda kuri Facebook, niba LinkedIn, Twitter, Google, Skype n'ibindi. Wenda ngewe kamvuge yuko nkunda gukoresha Facebook, urakanda kuri Facebook. Kuyikandaho byonyine urahita ubona yuko ya LinkedIn hejuru, urekeraho. Numara uzamuke hano hantu handitse save, twikomereze twapurayinge. Nyuma urabona ko na kano kantu kacu ka kabiri ka gatatu kemeye. Turajya kuri educational information, nayo ifunguke. Bakubaze ngo middle school, high school, associated degree, bachelor degree, postgraduate, PhD, uko ubishaka. Then katwihere wenda kuri middle school cyangwa se ibijyanye ibyo twita O level. Urafungura bakubaza igihugu wizemo, ni mu Rwanda. Bakubaza umujyi wizemo, ushobora guhitamo ushaka. Bakubaze izina ry'ikigo. Icyitonderwa, iyo ushizemo umujyi runaka, ibigo byose biri aho hantu bihita biza. Ndaguha urugero, reka duhitemo yuko wenda nizi Musanze. Iyo ukanzemo Musanze ukajya ahangaha kuri school, ibigo byose by'i Musanze bihita biza. Kimwe nuko nuba wahisemo Burundi ugahitamo uwo mujyi, ugahitamo Bujumbura, ibigo byose bya Bujumbura bihita biza. Kwikubita urabona ngo École de Sciences et Techniques de Busogo, École de Sciences Musanze, École de Sciences de Marilene Rwaza, École primaire de Kampanga, École primaire de Bukane, École primaire de Fatima, École secondaire Savensa. Nurangiza ushake ikigo wizemo aba ari cyo kirikaho. Tubyumvikane, ibi bintu nibyo kwitondera, na makuru nyayo.
kuri njyewe ushobora kumbaza ngo wize hehe, ubwo urashyiramo aho ushaka wisdom, ubwo nurangiza ushyireho status, warize cyangwa wararangije. Naraharangije. Wari waratangiye kuhiga ryari icyo gihe? Ubanza igihe natangiye kwiga ibintu bijyanye na za trocome ni kera cyane, ariko bitewe nuko nimagine imyaka yanjye iri hagati y'iriya myaka yemewe, nshobora gushyiramo yuko natangiye kuhiga muri za 2010, yego, cyangwa se ushobora gutangira gushyiramo za 2010 nko mu kwa kabiri. Wowe urashyiramo amakuru nyayo. Noneho igihe waharangirije kame mu twiga imyaka 3, ubwo 2013, ku bantu bize O level uze kubikora witonze, aho uri buze gusobwa uze kutwandikira turagufasha. Nyuma yo kuzuza ibi ngibi barakubaza grade wagize ku manota ugereranyije ku manota 10, 20 cyangwa se ku ijana mwakoreraga kuri angahe. Kuri twe icyo gihe twakoreraga ku ijana, kandi nagize amanota 98 n'ibice 5. Ibice 5 uramanuka ugashyira kuri 50. Nizere ko turi kumwe kuri scholarship. Nyuma barakubaza diploma wahakuye cyangwa se ka result slip, nurangiza ushyiremo na transcript. Ubwo urahita ukanda hanga hari attachment, nurangiza uje guselectinga ya diploma, nurangiza na transcript cyangwa se birete. Ubwo turavuga nk'iyo mwaka wa nyuma, cyangwa se niba uzifite zose ukazikomatanya ukazishyira muri PDF imwe ukayishyiraho, nyuma ugakanda save. Nukwitonda ibintu byose ukareba yuko bihari. Noneho bari buze kukubaza niba warachivinze umwanya nyawo wemewe cyangwa se wari uri muri rate nziza yo gutsinda. Urakanda yego niba waratsinze, niba ari nukanda kuri no uravuze yuko watsinzwe. Niba ufite certificate yo kubyemeza ukande yego ndayifite. Nono achievement rank umwanya wagize uri hagati yangahe, ya 51%, hagati ya 4 na 50. Mbese umwanya wari uriho ukiga mu banyeshuri 50 nanga se abanyeshuri 100 mwiganaga, wazaga uri wa kangahe? Katuvuge wenda ko wazaga uri wa mbere, noneho ushireho certificate ibyemeza cyangwa se ubwo ya transcript cyangwa se ya birete yemeza yuko wazaga uri wa mbere. Numara kubishyiraho uzamuke kuri save ukomeze. Igihugu, nurangiza ukomeze kuri save. Nyuma urabona yuko education information zarangiye, gusa sizo gusa twashyizeho middle, ushobora no gushyiraho high school. Ukajya ku bijyanye na high school. High school ni kimwe nuko twavuga secondaire, naho ugashyiramo information za secondaire. Aho wize secondaire ni mu Rwanda, mu mujyi wizemo, wenda wize Kigali, Kigali hehe, Kigali. Nyuma ukihe kigo, ibigo byose by'i Kigali birahita biza, École des Sciences Saint Louis de Montfort Nyanza. Nurangiza ushyiremo education stage, secondary education, ubwo ni muri secondaire nahize. Nurangiza ujye kuri general high school, religious high school, vocat. Niba iyo high school cyangwa se iyo secondaire yari ya leta, urashyira kuri general high school. Nyuma science and nature, ubwo major yo irahita yizana, cyangwa se ushyiremo ibyo wahize. Niba warize math na literature ushyiremo, niba ari indimi, niba ari iki, ibyo wize ubishyiremo. Nizere ko turi kumwe. Ushyiremo amakuru yawe ya nyayo.
urabona yuko bari buze kukwereka ama école secondaire menshi cyane, noneho uri buze guhitamo college wizemo. Nyuma ushyiremo niba waragraduatinze igihe wahatangiriye, ubwo muri tugitangira za secondaire ni hagati za 2014 gutyo, yego. Nurangiza ushyiremo igihe warangirije, kuko ubwo ni ya myaka 3 birahita biba 2016. Uru ni urugero, aya si amakuru y'ukuri, ni urugero ndimo kugenda mbereka yuko mugomba kubikora. Nyuma ushiremo ku manota wagize, niba mwarigiye ku 10 grade wagize nangahe, ni 9 n'ibice bingahe, 9 n'8. Nyuma ushiremo diplome yawe, diploma. Nyuma yo gushiramo diplome yawe ushiremo transcript cyangwa se amabirete. Nizere ko turi kumwe kuri iyi step. Nyuma kande save, uze gukomeza. Niba hari ibindi bintu wacivinze ukande yego. Ibyo wacivinze ni mu kigo cyangwa se ni mu gihugu cyangwa se ni hagati y'imijyi, nabyo bishyiremo. Achievement lack, umwanya wabaye achieved. Nurangiza niba ufite certificate ukanda ahangaha ibyemeza, niba ntayo ukande save. Nurangiza urakomeza kubijyanye n'indimi ushobora kuvuga. Native language ni ururimi rwawe rusanzwe. Ku Banyarwanda native language ni Kinyarwanda, urandikamo Kinyarwanda urahita uyibona kwiza uyikirikeho. Ku bantu b'Abarundi urandikamo Kirundi. Yes, urabona ko Kirundi nayo irahita iza hasi ukayikandaho, nta kibazo rwose. Reka dushyiremo ko native language yanjye ari Kinyarwanda. Niba uzi Giturukiya urakanda save. Niba nta Giturukiya nzi urakanda kuri no. Noneho hari urundi rurimi ushoboye kuvuga, yego rurahari. Niba ruhari nuruhe, ni Icyongereza, English. Nyuma yo gukanda kuri English, niba ufite certificate yemeza yuko uzi Icyongereza urakanda ahangaha yego. Niba ntayo ushyira hano kuri level, ushyiremo niba ubizi cyane beginner cyangwa intermediate. Niba ari cyane ushyiremo advanced, nurangiza ukande kuri save. Nizere yuko turi kumwe muri iyi application. Nyuma rero niba hari urundi rurimi uzi nk'Igifaransa, nabwo ushobora gukanda hano hantu handitse ngo add, ugashyiramo urundi rurimi. Rundi rurimi ushobora kubuzi ni French, Français, level advanced cyangwa se intermediate. Niba ufite certificate ibyemeza wakanda ahangaha ugashyiramo ikizamini wakoze icyo ari cyo. Niba warakoze DARFA nangwa CTCF ukayishyiramo, warangiza ugashyiramo igihe wakoreye icyo kizamini, warangiza ugashyiramo document ibihamya, warangiza ugakanda save. Amanota wagize kuri iyo document nayo ukibuka kuyashyiramo, warangiza ugakanda save. Nyuma ugakomeza ukanda save kuri native language yawe Kinyarwanda, ukayikandaho ukibuka guhita ukanda save, ugakomeza. Nta Turukiya nzi no, ukahita ukanda save. Wabirangiza ibingibi bikakwereka yuko iyi step nayo irangiye, ukajya kuri work experience. Nturambirwe, niba hari experience wigeze ukora ugakanda ahangaha yuko hariyo wakoze yarangiye,
ubikanda ahangaha, niba ntayo ukabyihorera. Nyuma ahangaha ugashyiramo CV yawe, ugashyiramo dokima iriho CV yawe yose y'ibyo wakoze, uyishyiramo ahangaha ukanza aka kantu ugakanda kuri save. Nyuma wadinga akazi wakoze cyangwa se internship, company wakoreyemo, umwanya wari ufite, position wari ufite, employment status niba ugikora cyangwa se waravuyemo, igihe wahakoze, noneho n'igihe warangirije kuhakora nabyo ukagenda ubigaragaza. Warangiza ukavuga ibintu bikeya uko kazi wigeze gukora, warangiza ugakanda save. Igihugu wakoreyemo ukakibuka ijambo ku ijambo, akantu ku kandi. Nizere ko turi kumwe kuri iyi application. Nyuma aka kantu nako urabona ko kemeye, ujya kuri academic qualification. Academic niho tugeze. Ikizamini wakoze, uhitamo ibizamini wakoze ukurikije uko ibi bintu bimeze. Warangiza ibi ngibi ntabwo bisabwa n'ama university yose, ntabwo ari yose, ni makeya. Nk'urugero, niba warakoze TOEFL wandikamo TOEFL, niba hari ibindi bizamini wakoze ukabishyiramo, warangiza ugashyiramo n'igihe wakoreye ibyo bizamini, warangiza ugakanda igihe wabikoreye. Iyo utabikoze urahihorera nta kibazo. Warangiza ukajya kuri social activities, ibikorwa ukunda byawe bya buri munsi. Niba hari ibihembo wigeze kubona mu buzima bwawe busanzwe cyangwa se certificate cyangwa se scholarship wigeze guhabwa, ubishyiramo. Ugashyiramo izina ryo certificate, ugashyiramo ikigo cyayiguhaye, nyuma ugashyiramo document ibyemeza, nyuma ugashyiramo itariki, nyuma hasi ugashyiramo project yaguhaye iyo certificate yawe, ugakanda save. Ukandika utuntu dukeya tujyanye n'iyo certificate yawe, icyo byari bimaze n'impamvu, ugakanda kuri save. Nizere ko turi kumwe kuri iyi application isa nkaho ari ndendeho gatoya. Nyuma rero iyo urangije ujya mu kazi wakoze kari volontaire cyangwa se akazi kadahembwa cyangwa se stage. Nyuma naho ni kimwe na bya bindi, urabyandika ibya uko akazi kagenze, stage yariyo, ikigo cyangwa se organization wakoreyemo, ugakanda kuri save. Nizere ko turi kumwe kuri iyi application isa nkaho ari ndendemo gakeya. Nyuma rero ujya aha hantu handitse ngo Turkiya experience, warangiza ugakanda handitse ngo edit, ukajya ahangaha. Niba warigeze uba muri Turkiya ugakanda yego cyangwa se oya. Ntabwo nigeze mpaba. Ese please specify ukuntu wamenye iyi scholarship, wayimenye ute? Advertisement, announcement, radio, television, newspaper, brochure n'ibindi. Another website, nk'ubu ngubu nk'abayimenyeye ahangaha ni kuri another website. Then noneho niba ufite umuntu w'inshuti yawe wigeze ubona scholarship yo muri Turkiya, urakanda yego arahari cyangwa se ntawe. Niba ufite inshuti yawe cyangwa se umuvandimwe utuye muri Turkiya, ukanda kuri yego arahari cyangwa se oya. Nyuma ukibuka ukanda save y'ibi bintu. Iyo utakanze save ntago bikunda. Urabona yuko utu tuntu tugenda twitikinga. Nyuma mbere yuko ujya aha hantu hari application, iyo utu tuntu turangije ureba yuko nta kantu katavivuye uretse akanyuma. Hano akantu katavivuye ni academic qualification. Uyijyaho ukareba ikibazo kirimo. Ni ikibazo kijyanye n'ibizamini ushobora kuba warakoze. Ushobora gushyiramo n'ikizamini cya national, international, admission law, cyangwa se ikindi kizamini icyo ari cyo cyose ushobora kuba warakoze cya international. Ariko niba ntacyo, nta kibazo, ntago biri buze ku affectinga application yawe, ntago ari ngombwa cyane.
nyuma ugashyiramo na dokima niba ihari ugakanda save. ni ukuvuga ngo utu tuntu twose iyo tumaze kuba tick cyangwa se tumaze kuba vivre twose uretse my application, cyangwa se iyo tumaze kuba vivre uretse aka kantu kanditseho ngo academic qualification ndetse na my application ari byo byonyine bitavivuye, niho uza aha hantu handitse ngo home page. Iyo umaze kuza hano kuri home page niho tuba tugiye gutangira kwa applyinga. Uza aha hantu handitse ngo home page. Iyo umaze kuhajya bahita bakwereka ngo bachelor degree, undergraduate scholarship program, masters and PhD and research. Iyo ushaka bachelor ni ahangaha, masters ni ahangaha, PhD ni ahangaha, research ni ahangaha. Impamvu rero ubona yuko ibi bintu hano bitarebeka neza ni ukuvuga ngo ntago nemerewe kwa applyinga masters bitewe n'imyaka yanjye, ariko ahangaha kubera ko imyaka yanjye ibyemera, ya myaka iri munsi ya 21 kugira ngo applyinge bachelor ugomba kuba uri munsi y'imyaka 21 ibyemera, uba ahangaha na kwa applyinga ibijyanye na undergraduate program ndetse na art scholarship program. So leta nkanda kuri apply now, nurangiza ushyiremo barahita bakubaza ngo what did you do after your graduation from high school, niki wakoze umaze kurangiza high school. Niba warabonye akazi urakanda kuri I worked, niba waratangiye training muri high level urabishyiraho, niba nta kintu wigeze ukora urashyira kuri I did not do anything, niba hari andi masomo wize urabikandaho, niba hari n'ibindi urakanda kucyo wakoze. Nyuma bakubaze wenda ayo masomo wize, ushobora kuba uvuga yuko watekinze amasomo online. About business n'ibindi. Nkwibutse akantu kose ukiramo uze kwibuka gushyiramo ubwenge kuko kashobora kwafecta positively cyangwa se negatively application yawe. Nurangiza ukanda aha hantu handitse save. Nyuma dukomeze kuri application yawe. Nyuma yo gutangira barakubwira ngo mbere yo kugenda ibi byose ubanze ucekinge information zose, nurangiza ukande kuri start application. Turakomeza rero kuri application yacu. Bari buze kukubwira ngo bachelor degree candidate nibura agomba kuba yaravutse tariki ya 1 z'ukwa mbere mu 2000 kuzamura. Ubwo umuntu wavutse muri 99 98 abo ntago babyemerewe kuko barengeje imyaka 21 yemewe. Nurangiza uvuge yuko izi condition zose umaze kuzisoma, umaze kubisoma neza ukande save. Nyuma yo gukanda save haraza gufunguka ibindi bintu. You can choose up to 12 university and department. Ufite amahirwe yo guhitamo nibura university 12 zose ndetse n'amadepartoma 12. Uko wahisemo byinshi ni kugira amahirwe menshi. Noneho icyo uri buze gukanda, uri buze kuza ahangaha kuri reference cyangwa se abantu bakuzi, ukanda ahantu handitse ngo add. Noneho ukomeze icyo ushaka kwiga, business administration. Wowe ushobora kuba ushaka kwiga ikindi kintu, ibintu byose hano birahari. Urabona yuko rwose ni byose, icyo ushaka urakibona. Ushobora kuba nshaka business administration, noneho bagahita bakwereka universite zose ushobora kwigamo. Bagenda bakwereka n'ururimi iyo universite izigishamo bitewe nuko ubishaka. Warangiza ugakanda kuri save.
nizere ko turi kumwe. Nurangiza ukemeza yuko porogaramu wahisemo uzayiga, warangiza ugakomeza. Cyangwa se haba hari porogaramu utishimiye kuri first choice, uraza hano kuri add ukayihindura. Ushobora kuyihindura rwose, ushobora guhitamo bijyanye business administration mu cyongereza in English. Niba uziga mu cyongereza ugahitamo university ushaka ebyiri, KIOS University, iyi ngiyi n'izindi, ugasavinga. Bahita bagushyiraho hano ko choice yawe yamaze kwemerwa. Iyi ni ya mbere, business administration. Niba ushaka gushyiraho n'indi choice, kugeze kuri choice 12 nk'uko twabivuganye hejuru. Ushobora kuba ushaka ibijyanye na econometrics n'ibintu byinshi bitewe wowe n'ibyo ushaka kwiga. Uri buze rero kureba university ushaka, wenda nshaka iyi ngiyi, uramara urayitikingaho rimwe ukande kuri save. Nizere ko nawe turimo kujyana akantu ku kandi. Nyuma yo gukanda save ya byose, urakanda ahangaha I hereby agree, then ukande kuri save. Your preference has been successfully saved. Nyuma rero urabona yuko nitujya kuri application yacu, bari buze kutwereka yuko application ya mbere itarangiye, ahubwo igomba gukomezwa ikarangira. Rero wowe uri buze gukomeza ujye hahandi twari turi, dukomeze application yacu. Uhita ujya kuri home ugakomeza kuri apply. Ngiyi ni bachelor degree level, byose namaze kubishyiraho. Would you like to continue with application? Yego. Condition? Yego. Turi kumwe. Preferences? Yego. Twamaze kuhahitamo kandi kuri letter of intent. This is compulsory, fill out all degrees and PhD candidate. Noneho ahangaha wandikamo experience z'ibintu uzi kubijyanye n'ibyo wize ndetse no kwiga muri Turukiya. This section is expected to explain the following details: your academic and social experience, relative field you want to take education, reason and choosing Turkey, impamvu ushaka kwiga muri Turukiya ndetse n'impamvu wahisemo kwiga ibi bintu. Byo byose urabyandika ahangaha. Numara kubyandika bitarengeje inyuguti 3000, ukomeze n'aha hasi ushiremo subject ndetse n'impamvu ushaka kwiga iyo subject bitarengeje nabwo amagambo 3000 byose. Nubirangiza ukande kuri save. Urahitamo ahantu ushaka kuzakorera interview mu gihugu. Wenda tuvuge yuko ushaka kuzayikorera mu Rwanda, bashyira mu Rwanda, umujyi ni Kigali. Niba ubwo ushaka kuzayikorera mu Burundi, urandika Burundi. Umara gushyiramo Burundi, umujyi barahita bakwereka Bujumbura, Meriye. Ubwo kuri Meriye ubwo mwe murahazi abanyaburundi, nge ntago mpazi. Nyuma rero ukande kuri save y'ahantu uzakorera interview yawe. Nurangiza ukande aha hantu kuri save
kugira ngo interview yawe uzayikorere aho hantu. Urabona yuko ahantu ugiye urangiza gukora bihita bihinduka bikajya mu bururu. Turakomeza kuri preference. Preference ubwo tuntu ugenda ukanda kuri buri kamwe ukagera kuri preference information, ugakanda ahantu handitse ngo add, ugashyiramo amazina preference, amazina y'uwo muntu, ugashyiramo surname ye, umuntu bashobora kukubaza telefone ye ni iyihe, mbese email y'uwo muntu ni iyihe, company akorera ni iyihe, afite iyihe position muri iyo company, niba ari n'umwarimu nabyo urabivuga, reference letter ye yuko akuzi ukayishyiramo, ugashyiramo yuko ari academic preference, ugakanda save. Abona yuko nako karangiye, hasigaye kureba kuri summary yacu, summary application yacu. Uremeza yuko iyi application yawe yarangijwe nawe ubwawe kandi wemeze yuko ari correct, urakanda ahangaha. Ariko mbere yuko hakanda urabanza urebe ya application yawe, amazina, aho ushaka kwiga ni bachelor degree, niba ushaka masters urababyaje, telefone irahari, indangamuntu ngibyo byose wabishizemo, middle school aho wize school yawe byose, university waprayinzemo ngizi nebyiri preference ngizo, indi mushoboye kuvuga, ibizamini lettre ngiyo, ibintu byose uko wabirebye umanza urebe yuko koko ari byo. Nyuma nusanga ari byo urakanda aha hantu hejuru ukande submit. Nusanga atari byo urongera ugaruke kuri buri kantu, kuri application condition, nuyirangiza ujye kuri preference, nuyirangiza uje kuri letter of intent. Nayibabwiyeho yuko ari hahandi usobanura impamvu ugiye ushaka kwiga muri Turkiya, niba wigana ushaka kwiga masters proposal, byose biraha. Warangiza ugakomeza kuri interview location, preference location, reference location aho bashobora kugushakira nabyo ukabishyiramo. Ahangaha naho bashobora kugushakira umuntu bashobora kukubaza ninde, bakubaza uwitwa nde, afite iyihe email, ibyo nabibasobanuriye. Iyo umaze kubireba byose ugasanga ari ukuri, ukanda ahangaha ugasubmitinga, bakakubaza ngo sure, then bakakubwira ngo programme ni iyi ngiyi, previous application, programme ni iyi ngiyi, waiting evaluation result. Ni ukuvuga ngo tegereje yuko ibintu byanje babisuzuma, bazabisuzuma bagasanga ari byo, bakambwira ibindi bintu bikomeye bikomeza. Ubwo kuri application iyo uhakanze bahita bakwereka yuko result ari waiting evaluation. Ubu icyo ugomba ugarukira ahangaha ugategereza yuko bazakora evaluation. Iyo ushaka noneho ukasanga wenda nk'iyi scholarship yawe warayibesheho, hari ibyo wakoze atari byo, ukanda ahangaha kuri delete. Bakakubaza ngo are you sure you want to delete this record? Niba ibyo waprayinze utabishaka, ushaka kubidelete ngo ukora ibindi, ukaburisha ukanda yes, waba utarisha ugakanda no. Kubera ko ngewe ibyo mwabonye nakoze byose kwari kuberekera ntago ari byo, niyo mpamvu nkanze kuri yes nkabideletinga kugira ngo bivemo, ahubwo tuzaze tubakorere application zanyu neza. Ubu nkaba nakongera kwa applying. Tuzahure muri scholarship y'ubutaha. Nitwa Shalom niyo muvunyi. Iyi ni Trust Wallet Studio. Mujye hasi kuri iyo link nabahaye kugira ngo namwe muze kubikora neza. Ciao ciao, ndabakunda cyane.